Nitwa Leandre Niyomugabo. Tugiye gusangira bimwe mu byiza Buravan yasangije Abanyarwanda biciye mu bihangano bye, kandi ni igihombo gikomeye kuba twaramubuze. Niyo mpamvu muri iri joro tugiye kubana muri K-Line kugira ngo dusangire amwe mu mateka cyangwa se bimwe yagiye akora ndetse n'ubuzima bwe. Umwe ku wundi aradusangiza amateka ye cyangwa se ubuhamya bwe, kuko hano muri K-Line yahakoreye imyitozo cyangwa se practice, yakoranaga n'abahanzi batandukanye, ariko by'umwihariko na Target Band. Buravan, uri imfura, tuzahora tukwibuka. Buravan, warakoze cyane. You're a legend. Washyizeho itandukaniro. Warakoze cyane. I love you, bro. Buravan, warakoze kubw'urukundo n'ubugwaneza watweretse. Buravan, nubwo ugiye kandi ugiye kare, ariko nanone ibyo wasize ukoze ntibizibagirana mu mitima yacu, tuzahora tukwibuka. Buravan, nishimiye kuba waragiye twaramenyanye, naragize amahirwe yo gukorana nawe. Nzagukumbura, nzakumbura kuganira nawe, ndetse n'urwenya twateraga narwo nzakumbura. Gira urugo ridashira, ndagukunda. Buravan, ugiye tugigukunze, ariko Imana yagukunze kuturusha. Turagukunda, uruhukire mu mahoro. Buravan, uri inshuti nziza, uri umuntu wese yakwifuza kugira. Ugiye kare, ariko ndagukunda, urabizi. Buravan, warakoze.